Yagiye gutora, atoye ukuntu utore binini, bino bitoya ngo ninde urabifata? Cyane cyo kiraboze man. Aya sina nabona kemera. Oya, gifata, gifata, wagifashe, gifata. Njye sindacyemera, njye sindacyemera, njye nawe ndanye ndacyemera. Fata ikijumba cyawe, fata ikijumba cyawe. Ukumara kubona ufata ibiboze ukavuga ngo Hari ibintu uri gukorera umuntu ntabwo abizi. Ubwiza bingahe? Eh, bine. Bine nyine. Bine mfite kimwe se. Byandi umaze kubijya, si byandi umaze kubijya, ariko urasaraga. None mva nkubwire rero. Wanyibye kimwe. Izo mitatu zawe ntuzinzane utamenyera. Kaje. Duture vuba, duture. Sinasi wabivuganye, uragitawe gusa, uragitawe gusa. Uretse, uretse. Itonde, itonde. Shyira mu mazi dutore kimwe. Tuike si utore ibiki? Aya ariko nawe ni ariko sojiga Igibyo, igibyo, igibyo. Nawe rero ntabwo nabyemera njyewe. Aho ntabwo Ntabwo wasigayemo nabyemera. Aho ntabwo wasigayemo 20. Ntabwo nabyemera. Intoki zanjye ntabwo wasigayemo ijana na 20. Ni 20 bino byose. Ni 20 nyine cyana. Wajya ugabanya ubugoyi ubwo se bino ni buretse. Buretse, buretse. Aya mani. Amashyiga ni matoya, amashyiga ni matoya. Wajya ugabanya burage mwana. Ngiye gukoramo rimwe nawe Aya waza nawe gukoramo mbwira ngo rimwe. ubusama mani ubwo se. Ariko akamubwira abandi Anda. Abandi kure y'ubundi ntabwo bari kurya amanyama n'amanuza, twe dufite kurya ibijumba. Wajya uramenya ubwenge. None se niba abandi bari kurya inyama twe tukaba turi kurya ibijumba, none njyewe urabijya kubindengereza? None se iki wareka ngakoramo rimwe nawe ugakoramo iyindi rimwe? Mbese ubwo byose uri kubijyana ubu? Reka nkuremo igishi kimwe nawe ukoremo ikindi gishi kimwe. Terura rero gukora zigayemo n'ibya Patrick ariko n'abandi. Iki si njyapatika njyanziranye nawe, reka iyi ni igishi kimwe nawe ndakuramo ibishi bibiri, ibishi bibiri ndiyongeza ikijumba kimwe nkajyana ibyo. Utu. Ibyo si byinshi, zari ibyo biguyemo, zari ibyo biguyemo. Ah, mbega. Haguyemo bitatu. Ntabwo nabyemera. Mwese wahava. Oya, tugiye gutora kimwe kimwe. Umva rero ngo naho kuna lista ngo kwashe batetse irahidi yabaye burya nedi mwana kubwa nedi mwana mukuru. Twe tugende, twe turagenda tubiteke imitwe. Umva ibijya uri kubyumva. Gahoro gahoro basanga bari kurira hanze. Shemba sha umva no sarangira dore ngabo urabyishira ahubwo. Genda ucecetse, genda ucecetse. Uri kubumva? Ndi kubumva. Ahubwo bari gushwana cyangwa Umva, ndi kumva mu nzu harimo n'abandi bana. Tugende, tugende mani, tugende, turasanga babimaze. Tugende. Utuzu tw'umwana yataye. Umva rero ngewe igihe twahoze turashwana. Dore baraje, baraje. Dayimoni nakudi. Wajya ugabanya ubugoyi mwana. Dayimoni ntabwo, shira hasi, shira hasi, shira hasi. Imikino, Shira hasi, shira hasi. Ah, okay, kandi ugiraga imikino. Shira hasi, shira hasi. Reba Shira ukuntu hasi. nisiga vidange. Ntushaka. Ah, bon appétit, bon appétit. Salamu alaikum. Bano baturutse he mwa? Eh, mbese aho ibyo Ntabwo ari inshuti zawe. Usman ntabwo nzi mbere. Ndebera ikisi. Singa wowe muri. Uri gutufata amasafuriya ndayaguhaye. Hagarara hariya. Si umu ndago muzi ko umunsi w'irayidi wabaye. Gerageza bw'ibiki rwabaye. Umunsi w'irayidi wabaye. Bw'ibiki se hano habaye? Nakubwiye cyagiye. Itonde. Sumaze kugira 25,000 Umunsi byawe. ndi kubona ku munsi w'irayidi mwatetse ibijumba. Nakubwiye ngo ngira umusazi navuze ngo tugende iriya tukiriye inyama n'umuceri none tuje aha ngaha. Eh, none mwari muwishe ngati ngo twatetse umuceri. Umuceri nyine. Ngo twumvaga buri guhomora. Bari guhomora wumva ngo niko Ariko mu bigaragara batetse umuceri ariko uri mu nzu. Baratwumvisha baragurisha. Eh, bazana ibijumba. Ibijumba si byo murabikoraho. Ndetse ari baho. Murabikoraho se? Kuno ni umunsi w'irayidi ndamuyisilamu twumvaga ibiryo. Uri kubona rero nari amafi bari kurya. Ndamuyisilamu. Aya Yo mu butaka. wewe. Hano ni amafi yo mu butaka. Ayo mu butaka. Ahubwo si umva bo biraryoshye. Tuno tw'umutuku. Ni mu mibare yawe. Bisa umuhondo ahubwo. Wabyumvisha ra? Bari kujya mu mibare yawe. Ni yawe, ni yawe. Waje kumucira ahubwo. Ibintu byo numvisha biri guhumura. Ngorata. Ni ibintu numvisha biri guhumura. Mwajya. Bari kujya mu byawe. Ni ibyawe bari kurya, ni ibyawe. Nta mwisilamu w'umunyamururu Asigaje bitandatu, asigaje bitandatu. Ndabibara, ndabibara. Usigajemo kimwe. Inde? Kandi ananyuza mu gitondo. Asigashe Mbona umwotsi, mbona umwotsi. Emvu cyane twabonye bavuye mu Mu gitondo nahanyuze mbona umwotsi. Musigaje kurya bibiri byahura. Twerera sha, twerera. Ni byahura, ni byahura. Ntugaseke mu biryo vraiment. Aya asigayemo bibiri. Asigayemo bibiri byande. Fata ibicuma bibiri bya bibahe. Mwana ni umunyamururu. Uyu nguyu tukarambira ko cyaginda nawe. Nuko akabikega akura yidi umba imba. Asigayemo ibijumba byawe bibiri kagenda. Kandi njye ntabwo nabyemera. Aho kinana nanjye. Mureka musaba imeza. Wowe bifata ushaka ku ruhande si ugure ibiryo. Barikene gende. Wanda kora nkigendera abantu. Njye ntabwo wabijyana. Ndakuvumbi iwawe, ndakuvumbi iwawe, ndakuvumbi iwawe. Ntabwo wabijyana njyewe.